Yavutse nk'abandi bana, aravuka aragenda aratambuka, ageze nko mu myaka 5 atangira agendesha amano, nyuma yabwo aza gucika imbaraga agendesha amavi, nyuma yabwo ageraho nyine agendesha ikibuno. Gusa hari umubyeyi uri hafi yanshakira iki akari mu mpera, zana nuko kuboko kunde murekure genda we, mureke ndamufite, ntagagwa murekure ndamufite, murekure. Mfite umwana ndera w'umuvandimwe wanjye. Ngo wabuze urubyaro wowe? Nyine ngiye nararubuze, ariko kubera ko mfite umwana ndera bazi yuko ari umwana wanjye abantu benshi. Ubu se wambwira ko wankuramo iki? Si urebe uko nambayera? Ubuse yankuramo iki? Ntacyo, nta kintu mfite, nta kintu mfite. Mfasha, mfasha, nta kintu mfite. Mfasha, mfasha. Uri kubeshya, uri kubeshya, uri kubeshya, uri kubeshya, uri kubeshya. Mfasha, mfasha ibi bikuvamo. Aho niho bahereye bakuruga. Urumva ari igiki? Ni igiti cyangwa se igiti? Dore nkomange wumve. Dore iki giti rero jewe ngiye kugifata ngishyire mu nda yanjye, ariko wa mugore we amahirwe ufite nuko kigiye kugufungurura. Amazi nta kintu aba, ahubwo ndagira ngo ayasomeho hanyuma nsenge ngiye iki giti ngishyire mu nda yanjye hanyuma kimuturukemo. Ikimenyetso ngiye kumuha cya mbere kitari busubirweho nuko ngiye kurya iki giti nka kimubyaza. Umpinga we ndahita mukuramo amaraso yuzuriye ibase mubireba. Urongera gupinga mu bantu bose bari aho, ndahita ngewe mukuramo amaraso yuzuye ibase mwese mubireba. Muga ko haje mu iterabwoba? Ntago ari iterabwoba. Nakimira uracyumva mu nda yawe? Hari ikintu ndumva. Ndagira ngo mbabwire yuko kino giti ndiye kigiye kumuturukamo. Nusura abantu wironda amasano n'umukiro, wibuke ba nta kivurira, nibo bakeneye ko batabara. Ni ijambo ryiza rivura nk'ikinini. Ako ni agaseke. Nizere ko mu Rwanda rwanyu muri amahoro. Natwe turi aho, abishimye twishimanye namwe, abababaye kandi mwihangane. Uyu munsi biranga ariko ejo bikemera. Icya mbere ni ubuzima. Uyu munsi turi kumwe n'uyu mwana w'umuhungu. Mu kanya tugiye kuganira nawe ndetse atubwire ikigero arimo. Gusa nk'uko mubibona afite ubu bumuga bwamuhinnye ingingo. Turashaka kumenya icyateye ubu bumuga. Hirya no hino indwara zigenda ziba nyinshi, ndetse hari ubwo ujya no kwa muganga, abaganga ba kizungu bakagusuzuma ariko bikarangira babuze uburwayi. Hakaba n'abandi baganga kandi nabo babunganira kandi nabo bafite imbaraga. Uyu munsi rero turi kumwe n'umwe muri bo, tukaba twazanye gusura uyu mwana w'umuhungu. Nyuma y'uko agiye kutwibwira na muganga twazanye, turaza kuganira nawe hanyuma anagerageze nawe ashyireho ake, turebe niba hari icyo byatanga. Inzira zose zigerayo, iyo hariya byanze unyura hano, byakwanga ukanyura aha, byakwanga ukanyura aha. Icyangombwa ni uko bitanga umusaruro. Ngicyo icyatuzinduye. Ntujye kure, ndi Muhirwa wa Muringa wa Ntema bitya Gikunga cya Ruhota rwa Ruhuta rwa Nyabyiru bya Nyabyungu. Wowe witwa nde? Ndagushimiye kandi ngo uhaye ikaze. Uraho neza? Ndaho. Amakuru yawe ni meza? Yego rata, kuba uhumeka birahagije. Witwa nde? Mico Myiza Souvenir. Mico Myiza Souvenir. Ufite imyaka ingahe Souvenir? Natangiye uwa 16. Uwa 16? Ubu urayifite? Narawutangiye uwa 16. Koko. Uyu muntu mubana mupfana iki? Ni mubyara wa mamaye. Mamaye wanjye amubereye mubyara. Ni mubyara wa mama. Niwe mubana aha ngaha. Ubu bumuga bwawe Souvenir, wamenye ubwenge bungana iki, byagenze gute niba wibuka neza? Mamaye kaje ngo mfite imyaka 5. Genda bukura gake gake. Ugenda bukura gake gake. Wari ufite imyaka 5. Bivuze ngo mbere yaho waragendaga. Uko ukura nabwo bugakura. Ubu ushobora kuzamura amaboko ugapepera bariya abantu bose batureba. Gerageza uko ushoboye. Gerageza uzamura amaboko. Gerageza uzamura amaboko upepera abantu. Nicare neza. Yego, banza wicare neza. Gerageza uko ushoboye. Kwagira gutya gusa. Ni gutyo gusa. Ubu ntabwo kazamuka ngo kegere hejuru. Ntabwo nakizamurira ngo bikunde. Ntabwo wakizamurira. Humura. Wagiye kwa muganga? Bakujyanye kwa muganga hatandukanye. Byatanze iki? Hari igihe kigeze kigera ukoroherwa wenda nyuma bikongera bikanga? Ntabwo nigeze noroherwa ngo byongere byake. Byagumye gutya gusa. Ntacyo. Nitubona akanya turaza kuganira n'uyu nguyu ukurera hanyuma atubwire byinshi. Turi kumwe n'umuganga ahangaha twazanye kugira ngo nawe agerageze. Ndagira ngo yegere hafi hanyuma turebe mu by'ukuri niba hari icyo ashobora gufasha uyu mwana Souvenir. Muganga, muraho neza? Muraho, muramahoro. Mbanje kubasuhuza. Yego, natwe kandi turagusuhuza. Yego, nanjye naje ndi muganga. Ubwo nari Tanzania, nari maze iminsi ndi muri Kenya. Yego. Biba ngombwa yuko njya Tanzania, ariko ubwo nari Tanzania nigize kumva yuko hari ikibazo cy'uyu mwana ko yabuze abamuvura. Ntekereje ukuntu muri Tanzania nirwa mvura na za Kenya, biba ngombwa yuko navuga ngo reka nzategenze mu Rwanda dore ko ari n'igihugu cyanjye. Mu by'ukuri ukurikije uko umubonye, urabona hari abandi wahuye nabo bameze nka we ku buryo ufite icyizere ko hari icyo byatanga? Ni ukuvuga ngo uyu mwana nkimubona ndabona amaze kumusuzuma nkamenya nimba ari ibyo bamuroze cyangwa ariko yavutse atari ibitererano. Yego. Ye, ariko yavutse ntacyo nabihinduraho. Yego. Ariko ari ibirozi ndabizeza yuko uyu mwana rwose mu myaka nta myaka mu mezi 2 yaba amaze gukira. Ndumva nazazana n'abanyamakuru tukamutera tukamugaragaza mu myaka 2 agenda. Ahubwo ikimbabaza mu myaka 2 mu mezi 2. Mu mezi 2 yonyine. Ahubwo ikimbabaza nuko njya numva bavuga ngo mu Rwanda hari abaganga ba gakondo bavura. Barahari. Ntago bari bagera kuri uyu murwayi. Birashoboka ko bataramugeraho kuko ni wowe wa mbere tuzanye. Ndashaka rero kugira ngo mpere kuri uyu musuzumana namuvura kugira ngo n'abandi baganga bose bamenye muganga uwo ari we. Nicyo cyanzanye. Ariko ko buri muganga batubwira ngo ni njyewe ushoboye, ni njyewe ushoboye, tuzajya tubwirwa n'iki koko ushoboye? Ni ku bikorwa muba mwakoze niho tuzajya tubabonera ngira ngo. Ni ukuvuga ngo abenshi kubera yuko hasigaye hariho indamu nyinshi, abantu bishakira amafaranga, bitwikira ibitangaza bati turavura inyatsi, turavura indwara zose, mbese nibyo badashoboye bakabyitirira. Ibyo nibyo naje gukuraho rwose. Aho nawe ntabwo waba uri nk'abo ngabo uri kuvuga? Oya, njyewe mfite ibimenyetso bifatika yuko umwana ashobora kumuvura agakira. Urabanza umusuzume? Ngiye kumusuzuma gusa hari umubyeyi uri hafi yanshakira igi akari mu mpera, igi rwose ry'inkoko, ry'inkuba. Oya, ni iry'inkoko. Hanyuma namara kurimuha, hari abaganga tujya twumva bavuga ngo igi ry'inkuba. Oya, ukibaza inkuba. Oya, abo ni babandi n'ababyeyi babesikoro. Ni ukuvuga ngo igi ry'inkoko iyo maze gusaba imbaraga bakuru bakanyemerera yuko koko yuko nsuzuma uyu muntu, iyo turirebyemo hari ibyo dusangamo, ibyo dusangamo Nibyo tumenya, tukamenya n'ababimuterereje. Iyo bibaye ngombwa ndanabashika bakaza bavuga. Icyanzanye ni ukugira ngo na ba bandi birirwa bavuga ngo barashoboye barebe yuko hari umwarimu waje. Njyewe ntabwo ndi muganga, nyumva neza. Impamvu uvuga ngo ntabwo ndi muganga, ndakubwira impamvu. Se navuga ngo ndi dogiteri? Hoya, njyewe ikintu kinzanye ni ukuza guca impaka. Aha ntihari buzemo kwitaka. Oya, ahubwo njyewe ndi master. Koko ndi master w'abaganga bose. Reka tubirebere mu wumva yuko ngiye gukorera, ngiye kuvura uyu mubireba mwese, dore ibyo ararifite mu ntoki. Ibiravamo muraba mubireba. Mbese mama we yabahari. Ibiva mu igi ntitubizi. Oya, ni umweru n'umuhondo. Oya, iyo harimo uburozi yararozwe ntabwo ari byo bivamo, havamo ibindi bitari ibi. Ahubwo ngewe nagira ngo irijya kirifite, nimba umubyeyi we yaba ahari yamuzi iruhande, ngasuzuma umwana we areba, kugira ngo atavuga ati wenda wa muganga ntabwo yamusuzumye. Ntacyo, ahagaze hariya ku ruhande. Yego, ibyo ugiye gukora nawe arabireba. Yego, niba atari no kubireba kandi kuri video n'ubundi araza kubibona. Yego, ndagira ngo ahubwo tuguhe umwanya. Yego, ubikore turebe koko. Yego, ubanze umusuzume ariko kugira ngo uvure ibyo wabonye. Yego, yego mwana wa, ndagira ngo irijya urirambike hano ku maguru yawe, aho uryo rihirikiraho. Ndagira ngo mwese murebe hano, nimba hari na kamera zirebe. Hari igihe abapfumu baza bazanye ibintu babeshabesha ngo baravura, ariko ntago ibyo ngiye mbyemeranwa nabo, kuko nge ntago ndi umupfumu, ndi umuganga. Ndi umuganga wahawe ubushobozi n'abakurambere, bampa ububasha bwo kugira ngo mvure, ntago bampaye ububasha bwo kugira ngo bigume gutyo. Urabona aka kantu, urakabona ka ni uruhu. Uru ni uruhu, iyo maze kurutwikirizaho ahangaha nkasenga. Yego, uranasenga? Ndasenga abakuru, mbasaba imbaraga zo kugira ngo bimfashe, kugira ngo babamfashe, kugira ngo barabasenga cyangwa barabaterekera. Turabasaba kugira ngo batwongere imbaraga. Bitwaye iki? Ndagira ngo uyu mwana irigi rye ukurikirana. Uyu muswara wo ndawukuraho. Yego, ahubwo ndagira ngo mbanze nsenge imbaraga zize, naho umuswara wo turawukuraho tunarebe nimba koko ryagiriremo. Yego, abakuru, ababyeyi, mwaduhaye ububasha bwo kuvura, muduha ububasha bwo kugira ngo twite ku barwayi. Ibi nibyo byamvanye Tanzania, aho narindi bimvana Kenya. Uyu mwana ndagira ngo nyuma y'amezi 2 abahagurutse agenda n'ababyeyi be bazashime. Nje kumuvurira ubuntu kugira ngo n'amahanga yose arebe yuko koko mu Rwanda hari abaganga, atari bimwe by'abesikoro. Niyo mpamvu ngira ngo uyu mwana mumurebe. Murabona aka kantu kano, iyo maze kukamushyiraho gutya nkagakozaho hano gutya, mpita mbona igisubizo. Iyi ni inkoni abakuru bampaye nzaza nkoresha mvura, nta kindi mazi. Iyi ni inkoni, wanayifataho n'ukuboko kwawe ukayumva ni igiti, urumva yuko ari igiti. Yego, babyeyi muduhe imbaraga n'ubumenyi tuvure uyu mwana akire, kandi uyu mwana turashaka yuko akira. Huha hano mwana wanjye, huha no kuri iryi mwana wanjye ngiri, huhaho urarifata urikomeze ngaho, urifatire muri uru ruhu kugira ngo tubone uko tukuvura, sibyo? Fata uryo ukomeze, fatira. Yego, dore murabona yuko nta kintu mfite, mwese mubirebe. Niyo mpamvu tuvurira ku mugaragaro kugira ngo abantu bose barebe yuko ibyo dukora tuba tubizi, atari bimwe by'abisikoro baba bavuga. Abakuru mwaduhaye ububasha bwo kuvura, muduha n'ububasha bw'ubusobozi. Muratubwira ngo abo tuzasengera tubasabye muzabiduha. Yembandanga ncanga yetembandanga sela balatike sobede sate sobere manukuze. Abeshi bakoresha amahembe, abeshi bagakoresha ibitega, ariko ngiye nkoresheje kugira ngo ngusabe ububasha wampaye n'ubushobozi bunyemereye ko nsuzuma uyu mwana. Namara kumusuzuma Nkamuha umuti. Huha hano mwana wanjye, huha na kuri aka gatambaro. Dore mwese murebe, ibi bikorerwa ku mugaragaro, ntabwo bikorerwa ahantu handi. Fatira igi gutya bose babireba, rifate. Ndasaba kugira ngo tumenye ibintu birimo hano, kandi tumenye icyo umwana yabaye, tumenye n'abamuroze, kandi abamuroze ndagira ngo nzabahamagare mbazane mbabereke. Ndabasaba ububasha bwanyu n'ubusobozi nkoresheje inkoni mwampaye bitanga igisubizo. Rambika ahangaha, nimba ari n'amagini turayayirukana, nimba ari n'uburozi tubimenye, nimba ari n'ibyo bamwikurijemo tubimenye. Turambure uyu muswara tubonemo ibimenyetso, dirigi turarimenye, turarijajanze. Nidusanga ariko nta kintu kirimo, ari uyu mwana araba ariko yavutse araba atararozwe. Ariko nidusanga harimo ibintu, uyu mwana ni uwo kuvurwa agakurikiranwa, kandi uyu mwana mfite ibyiringiro ko azakira. Ababyeyi be baba bari hafi, nta mubyeyi uri hafi. Ngwino hano, ndagira ngo urambure uriya muswara urebe ibintu byaba birimo, utubyire nusangamo ibimene by'igi cyangwa igi usanzemo ikirambura. Niki usanzemo? Nsanzemo ubwo. Rambura neza iryo gi, rambura urebe ibirimo. Nsanzemo ubwoya, yego, n'utugori tubiri, yego. Bivuge cyane ibyo ubonyemo. Mbonyemo ubwoya n'utugori tubiri, yego, twenda gufatana, yego. Ubwoya bufatanyije ahantu hamwe n'ubundi butatanye, nta kindi kintu nsanzemo. Yego yego. Wa mubyeyi we rero, umwana wawe bamuregeye muri ibyo bigori akiri umwana atangiye kumenya kurya. Nibyo se muga? Ndagira ngo mbabyire yuko uyu mwana ngiye kumuvura, kandi n'umuntu wamuroze nawe nyuma y'iminsi 60 ndashaka kuzamuzana muri uru rugo akivuga akavuga n'icyabimuteye uyu mwana ari kugenda. Ndagira ngo mbabyire ngo n'undi uri hano uhakana nawe hari byinshi yakorerwa, ndabizi abantu bahumanye ni benshi. Aha ntago mpari njyenyine, gusa nka nyina w'umwana ndumva mwamubaza irigi nimba ari we wari warizanye koko. Irigi nawe urizanye? Njye urizanye. Wumvaga riremereye ririmo? Ryari igi ririmo. Ibi ngibi bikubwira iki? Urabyemera kuko ari kuriya bigenze? Babikoze ndeba ndabyemera, nta kintu narenzaho. Nanjye ndumiwe. Reka muganga akomeze. Ndagira ngo rero mbabyire yuko uyu mwana ari njye ugiye kumuvura nka muganga nkamwitaho, nyuma y'iminsi 60 uyu mwana akaba akize. Ngiye kumusigira umuti, kuko ubu ngiye gutangira kujya muzanira imiti, ariko ngiye kumuha umuti akaraba. Ndumva nyina w'umwana yazana amazi mu gikombe, hanyuma nkatangira nkamukarabya uyu muti. Uyu muti ikintu maze ni umujya mu mubiri, ugatangira ukamurambura imitsi, ugatangira ukamukomeza. Nicyo uyu muti mfite umaze. Niyo mpamvu ngira ngo abashe gukaraba amazi. Muzane amazi akarabe uyu muti, uyu mwana azakira. Njyewe mbahanye iminsi 60 kuba uyu mwana akize. Banzanire amazi mbashe kuvura uyu mwana. Uyu muti ni bwoko ki kumeze nk'ivu? Uyu muti ntago ari ivu. Ni umuti mvuza abakurambere bampaye. Uyu muti urawukaraba, watangira kuwukaraba nka nyuma y'icyumweru bya bindi bagushizemo bigatangira bikagusohokamo. Iyo bitangiye rero kugusohokamo, hari umuti nguha ukanywa kugira ngo ufate agatege ukongerera imbaraga. Niyo mpamvu naje ahangaha ubu narinje kubusuzuma no kumusigira umuti kugira ngo byo kugumiza kumwirukankamo cyane. Yego, ndagira ngo mama w'uyu mwana ashyire hano yibase, hanyuma arebe ukuntu yafata no maboko ye, tumukarabye intoki gutya. Igiza hino mama. Yego, Tubikore mureba n'amahanga bimenye yuko abavuzi bakiriho hatariho abesikoro. Kira kandi uwamuroza azaze yivuge. Kira kandi uwamuroza azaze yivuge kandi mu minsi mike azatangira agende. Kira tangira urambura amaboko, tangira uhaguruke. Tangira urambura amaboko. Byari byanze bitangire bikunde n'amahanga yose abirebe yuko tuzakurambura ugakira. Zana n'akandi kaboko. Yego. Uyu mwana kubera bamuhumanyije rero reka mbishyire mu ibaba bigende biguruke bigende bijyane na ba nyirabyo. Ntangire mbyirukane mbimukuremo. Jebe janga dangalamba chengere mborete kanda sereburu mutiriye sere karabara tarachinde yegorete bege kandi aragenda aragenda arahaguruka aramereza amaboko. Fata hano, zana nuko kuboko kundi. Murekure genda we, mureke ndamufite. Ntagagwa murekure ndamufite, murekure. Yego nahagarare nagende. Imiti ritangira ikore mu mubiri. Dore ibyo bamuhaye babihuteye mu bigori, babishyira mu moya, ariko ndabyirukanye. Niyo mpamvu muhaya ya moya kugira ngo biguruke bimuvemo bigende. Kandi ndagira ngo mbabyire yuko nyuma y'iminsi 60 uyu aka kanya nzaba mufashe gutya turi gutemberana mwereka amahanga yose ndi kumwe nawe. Nuko ndagira ngo mbyire ababyeyi ngo bamube hafi. Humura ntabwo uhirima nakuvuye mwana wanjye. Hagarara ukomere. Wigenda hagarara shikama. Yego. Biragenda biza gahoro gahoro. Ntabwo yahita akira ako kanya, ariko ndagira ngo mbabyire yuko yego hari akantu uri kumva mu mubiri kari kugenda kaza. Nta kantu uratangira kumvamo. Yego, ongera umfashe noneho nutangira kukumvamo urambyira. Iki nyuma y'iminsi 10 kizatangira kugenda kiyonga kigenda. Ubu ndi kusiga iyi miti kugira ngo ibashe kugikangura kigende. Gusa rero ndumva naba muretse nzamuba hafi nge musiga iyi miti, ariko ndabona ibintu ndi gukora hari abantu bagira ngo ahari n'imikino. Niko wa mudamu we, ngo ndeba nawe umeze nk'uwabuze urubyaro. Aho nibyo naba mvuga yaba ari byo cyangwa ndakubeshyera. Naje hano murajya munyomoza. Igira hino hano hagarara ahangaha. None se uranerekwa? Uriya mugore yabuze urubyaro ntago arabyara. Nibyo ra? Ni wowe. Oya ni wowe wowe umubaza. Ngwino hano. Hagarara aho ngaho. Ye uraho. Uraho neza. Hagarara hafi hano. Ibi muganga ari kuvuga nibyo ra? Nibyo. Koko. Mfite umwana ndera w'umuvandimwe wanjye. Ngo wabuze urubyaro wowe? Nyine njye nararubuze, ariko kubera ko mfite umwana ndera bazi yuko ari umwana wanjye abantu benshi. Muga no mu byukora habamo no kwerekwa. Ni ukuvuga ngo iyo ndi gusuzuma nkabona abantu benshi mu maso yanjye, kubera abakuru baba bampaye ububasha mpita mbanyuzamo amaso nkahita mbona ikibazo umuntu afite. Uyu yashatse urubyaro yararubuze ntago mubeshyera. Njye navuye Tanzania naje kubafasha. Nabikunda ndamufasha kandi azabyara. N'ibimenyetso nabikwereka. Nababyiye ndi umuganga ntago ndi umwesikoro ntago ngiye ngira ibyo mbaca, ariko noneho kubasuzuma ndi kubasuzumira ubuntu, kuko nimara kubasuzuma mukamenya indwara zanyu nzanabafasha kubavura, ariko namwe muzagira uruhare mu kwivuza. Uriya wamuhaye amezi 2. Uyu namuhaye amezi 2. Uyu nawe ubonye ko atabyara uramufasha ute? Uramfasha ute? Icya mbere abanze yizere. Ese wowe ko wari wabonye muganga ntumubwire ikibazo cyawe kugeza ubwo akiboneye? Abantu bagiye batubeshya, narivuje ahantu hose. Ubwo rero rwose nari nariyakiriye ndera umwana w'umuvandimwe wanjye. Niyo mpamvu numvaga ko nta n'uwamenya ikibazo mfite, kuko nawe ngenda ntiwamenya ikibazo mfite. Ntabwo muziranye, arakubonye ahita bivumbura. Njye se ko ntuyinaha bikubwiye iki? Kuba akubonye agahita amenya ikibazo kikurimo, izo mbaraga urumva ufite n'icyizere ko n'ibindi yabikora? Nakwizera. Ni ukuri, reka tumuhe umwanya. Nampa icyo kimenyetso ndizera, ariko natakimpa ndamenya ko ari nk'aba bandi birirwa batubeshya. Yego, ye nk'uko navuye Kenya nkaza Tanzania, nkava Tanzania nkaza mu Rwanda, abakuru bampaye inkoni y'ubutware n'ubushobozi yuko nimbahamagara buri muntu wese bazamuha ikimenyetso nzaba ndi imbere. Ubu aka kanya urabona yuko mfite inkoni y'ubutware nahawe, nta kintu mfite, dore murebe hose nta kintu mfite. Ubu aka kanya njyewe ngiye kugusengera ngo ukozeho inkoni, ibikurimo bitangire bikuvamo. Uremera ko nibikuvamo aricyo kimenyetso cy'uko koko warozwe? Nta kimvamo. None se waba urabeshya? Waba se none se waba waragerageje kujya kwa muganga bakagerageza bikanga? Yego, je narivuje bishoboka. Yego, niyo mpamvu nkubwira ko narangije no kwiyakira ko uwa mwana w'umuvandimwe wanjye bavuga ko ari umwana wanjye, nuko niyakiriye. Ubu se wambwira ko wankuramo iki? Sura uko nambayera, use yankuramo iki? Nukinkuramo ndemera, ariko kwibaza nibyo nanjye nibaza. Ni igikize? Mwakibonye ikiganza cyanjye? Turakireba. Ntacyo. Yebedeke sambe yeserebere dikerebere solo yeredera so petikere solo bela yeserebere keti sala teti kolo werete. Ibyo ufite wabasha kubikuramo cyangwa ntabyo ufite? Mana yanjye nta kintu mfite. Nta kintu ufite? Ndeba mfite. Dore uko nambaye. Reka mbizane mbikwereke, niyo babaruze ntimubimenye. Ni kibiriti se? Yego, nta bindi bintu wo ufite. Nta kindi kintu mfite dore. Reka turebe yuko koko uyu mugore ataruzwe. Ndabasabye iyi nkoni yanjye nigaragaze ibintu biri muri uyu mugore, kandi abibone n'abantu bose babireba, kugira ngo bemere yuko ndi muganga ntaje kwesikoroka abanyarwanda. Yewe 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 yewe, uyu mugore nta kintu mfite. Niko muri kubireba utaza kugira ibyo wangiza. Oya ntabyo nawe mumubaze ntabyo. Nta kintu mfite arabeshya. Ntabyo. Oya uyu muntu ngo ndeba afite ibintu. Nta kintu mfite. Ntacyo. Nta kintu mfite. Nta kintu mfite. Mfasha. Mfasha. Nta kintu mfite. Mfasha. Mfasha. Uri kubeshya. Uri kubeshya. Uri kubeshya. Uri kubeshya. Uri kubeshya. Mfasha. Mfasha ibintu bikuvamo. Aho niho bahereye bakuruga. Nababyeyi nzabereka yuko hari abaganga ntari umwesikoro. Naje mvuye Tanzania ntago naje gukina. N'abatanzania narabavuye. Oya humura uzakira, uzabyara uzabona urubyaro. Oya hagarara hama hamwe. Mfasha ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Ndabeshya ntago bikuvuyemo. Banza umbwire ntago ari bikuvuyemo. Hagarara tuza, banza tuza. Uremera ko ibi bikuvuyemo. Mwigire hino njye hari byo ntari kwemera. Mfasha umbwire. Basi mbabarira umpe nimero yawe. Nanjye se nabyara muguri kubeshya. Mbabarira basi. Uzabyara hungu nakobwa ndakumva. Basi nyumva. Yego. Yego. Narivuje bihagije. None iki ni ikimenyetso mpaye. Yego. Mbabarira basi umpe nimero yawe. Ntabwo ndagenda ntabahaye inomero, ahubwo ikimbabaza nubwo mwateraniye aha ngaha ntabwo ari we wenyine warozwe. Hari abantu barozwe. Basi nyumva ibyanjye. Yego. Nibi byari bindimo. Imyaka yose maze. Nibyo byari bikoremo. None se umuntu atera iki? Kwigira iterwa n'ibiguruka. Ni ukuvuga ngo yansabye ikimenyetso. Kandi uyu mugore yaregewe mu magi. Akeshi na keshi urabona bano ni abantu babakunda amagi. Nibyo bamurogeyemo ni mu magi, ariko icyo namubwira cyo nahumure kuva yageze kwa muganga nibyo byanzanye. Buri muntu mumbarize. Ariko nkawe uhagaze aho ngaho wowe ufite ikibazo cy'ingo utavuga ikibazo ufite. Ahuhaho. Fata wumve ni igiki, ni igiti cyangwa ni iki? Kanda cyane wumve cyangwa wumve. Urumva ari igiki? Urumva ari igiki? Fata wumve, urumva ari igiki? Urumva ari igiki? Ni igiti cyangwa si igiti? Dore nkomange wumve. Dore iki giti rero nicyo ngiye kugusuzumiraho. Njyewe ngiye kugifata ngishyire mu nda yanjye. Ariko wa mugore we, amahirwe ufite nuko kigiye kugufungurura. Iki ngiye kukirya nkinyuze mu nda kugira ngo uzabyare, kubera yuko ibiti bagucaniyeho we baguterekereraho. Ndabaha inomero muzaza kwivuza. Ariko ndagira ngo mbikorere imbere y'abantu n'abanyamakuru bose babiri. Iki giti mfite ngiye kukirya kijye mu nda yanjye wowe. Nagiye aho barenze wowe. Kandi bazana n'urwese. Reka turebe. Fasha aya mazi. Humura ntacyuba. Ndi muganga, humura ntacyuba. Yego. Ndi master. Muganga w'abaganga. Nduyanywe buretse muganga arakubwira. Ngaho somaho. Somaho. Reka kamera yegere hafi. Isomaho uhindukiye gutya barebe. Kamera yegere hafi. Humura ntacyuba. Nawe uzakira. Somaho. Neka nkubwire. Yego. Nagiye ahantu. Usibye n'ibi ngibi n'ibindi byose arabima. Somaho turebe. Mugano nasomaho akagira icyaha. Nta mazi nta kintu aba. Ahubwo ndagira ngo ayasomeho hanyuma nsenge ngiye iki giti ngishyire mu nda yanjye hanyuma kimuturukemo. Nayatemera ubwo nanjye muraba mubireba. Sibizi. Yego. Wasomyeho tereka. Hagarara aha ngaha. Hagarara ngaha aho bakorera. Turebe. Baba dada, baba dada. Abakuru mutebuke mutabare aba bantu, nicyo cyanzanye nuko bavura. Amahanga yose abireba yuko ngomba kumuvura. Iki giti mureba kigiye kumuturukamo kandi ngiye kugishyira mu nda yanjye. Dore ngiki mwese mukirebe n'amahanga kirebe. Aba dada, aba tata. Amajini yose agenda, abarozi bose ndabirukanya. Amajini yose agenda, abarozi ndabirukanya. Amajini yose agende. Amajini yose agende, ibirozi ndabyirukanya. Amajini yose agende, ibirozi ndabyirukanya. Amajini yose agende. Amajini yose agende, amagini yose agende ndabyirukanye. Huhaho. Uhaho. Yewe kuri gutitira byagenze. Abakuru ndabasabye iki giti nkirye kimuvemo. Yansabye ikimenyetso cy'uko ashaka kugira ngo azabyare umuhungu n'umukobwa, ariko ngo kugira ngo azabyare umuhungu n'umukobwa nuko abona ikimenyetso. Ikimenyetso ngiye kumuha cya mbere kitari busubirweho nuko ngiye kurya iki giti nka kimubyaza. Umpinga we ndahita mukuramo amaraso yuzuriye ibase mubireba. Urongera gupinga mu bantu bose baraha. Ndahita ngewe mukuramo amaraso yuzuye ibase mwese mubireba. Muga ko haje mu iterabwoba. Ntago ari iterabwoba ndabikora mureba. Ahubwo gusa icyo nabasaba bareke guhinyura uyu nguyu niwe bigiye guheraho. Humura, hagarara neza ntacyuba. Hagarara neza. Igira inyuma turebe ko nta bintu ufite hasi aho. Yego. Ngo hagarara. Abadada wamwamaye ubushobozi n'ububasha. Murambwira ngo abo nzasengera bazakira, kandi ngo niyo narya igiti ngo bazakibyara. Ngo ibyo byose bizaza mu bimenyetso cy'uko mwabanye nanjye mukagendana nanjye. Ndagira ngo nkirye mubireba kimuturukemo. Nakimera uracyumva mu nda yawe. Hari ikintu uri kumva? Ari. Zangaruri. Oya komera, komera utaza kugwa. Komera, hagarara. Ndagira ngo mbabwire yuko kino giti ndiye kigiye kumuturukamo kugira ngo n'abahanga yose abibone yuko ntandukanye na babaganga birirwa bese ikoroka. Ndagira ngo mbabwire n'ababambuye n'ababibye iyo banze kubishyura turabashikisha bakaza bakishyura. Koko se reka mbaze nkimukuremo kuko upinga we ndahita mubwira akoze intoki mu mazi ahite amaraso amuvamo mwese mubireba. Aba data reperese repereterese repekaratesa mwantumye kubavura nibyo byanzanye nta bindi nta bwesikoro ndabikora babireba igiti ndakirya bakireba ariko ntago ndi muri ba bandi b'abapfumu ahubwo ndi muri ba baganga. Yasabye ikimenyetso uyu nawe yabuze urubyaro. Ikimenyetso ahawe yuko kubyara bishoboka nuko agiye ibiti bamurogeyemo bigiye kumuvamo. Abadata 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 huha. Yego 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 yego. Hindukira urebe hano imbere. Hindukira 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 hindukira. Uburozi babahaye nzabubavanamo. Muzabuvanamo muzakira. Mukurikire mukurikire. Mu maguru y'umubyeyi. Mu maguru y'umubyeyi niho bahera babaroga. Ngiki ngiki ngiki. Humura humura ntacyo. Mfasha uzabyara, mfasha uzabyara. None se ni wowe kivuyemo koko? Gusa rero ikintu nagira ngo mbabyire ntabwo nigize nigishwa kugira ngo njye mvurisha amahembe. Byabaye ngombwa twarikoresha baragutumye ihembe turarikoresha rikazana irindi rizahamagara irindi. Ariko iyo ari uburwayi nk'ubu ndagusuzuma nkakuvura nkaguha umuti. Gusa icyo nababwira cyo naje kuvura abanyarwanda babaganga birirwa bavuga ngo barashoboye. Nimba hari uwumva yakora nk'ibi nkora cyangwa akazahagurutsa abantu akaba yavura ababuze urubyaro azaze duhagarare hano n'imbere y'abanyamakuru mu gihugu tuvurire ku karubanda bose babireba. Apana bimwe byo kujya kuvura ukajya guhisha umuntu, hoya ni ku karubanda. Gusa sinzi nimba hari ikintu mwabyira. Muga ndagira ngo waha ijambo bari hano unkundire wegere hafi. Ariko uyu mubyeyi banze umufashe. Mufashe ahaguruke wenda ushaka umwicaza. Ni ibiri kukuvamo n'uburozi. Humura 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 ntacyo uraba. Humura humura. Yego. Mbere yo kuvura hari ururimi uri kuvuga. Ururimi ni bwoko ki? Kuko no mu madini hari indimi tujya twumvamo. Ruriya rurimi ndi kuvuga ni ururimi nahawe n'abakuru, rumpa ububasha bwo gusuzuma, rumpa n'ububasha bwo kuvura. Ntago ruriya rurimi ari nka bya bindi wumva by'amadini cyangwa niki. None se wari wabona bakora ibitangaza nk'ibi bibaye umuntu akabyara igiti cyangwa wenda umuntu yapinga ukabona amagi amuvuyemo? Abajya babikora n'umuntu akaruka inzoka. Nabo ndabona ariko sinzi nawe nimba ujya ubabona ariko nge nabo ndabona. Mbo noneho rero ngiye kubera icyanzanye ari ukuvura uwumva afite ububasha nk'ubwanjye nagusaba akazaza tukavurira kuri sitade. Ibi bintu wabitangiye ryari, ufite imyaka ingahe, wabikuye kuri nde? Ngewe iyi ni impano nahawe n'abakurambere. Nabihawe na sogokuru ubyara papa wanjye. Arabindasaga, arabimba, bimba mu maraso. Yatangiye kubima mfite imyaka 20. Ubu ndi 79 afite imyaka 44. Ni ukuri? Yego. Urumva imyaka mbimaranye ni byinshi. Ariko nkimara gutangira kumenya ubwenge nahise ngenda njya Tanzania. Yego. Ari naho nakuriye. Njyana za Kenya. Imiti uyigura gute, uyigurira he? We ntago imiti ngewe nyigura. Ngewe kubera nabaga Tanzania na sogokuru hari imiti yari yarajyanyereka. Iyo miti gakondo niyo nkoresha, ni ibyatsi gakondo ntago ari ya miti yindi njya kugura mu maduka niki. Ni ibyatsi gakondo mvurisha, ni imbaraga ntawe n'abakuru. Hanze aha hari abaganga batandukanye kandi buri wese agerageza kwerekana imbaraga ze. Yego. Wowe uraza kubutandukaniye he nabo? Njyewe itandukaniro ryanjye nabo ni uko hari abo navuye bagakira, ntago nabatumiye, ariko mubakeneye nazabazana bakabaha ubuhamya. Hari interuro uvuze mu kanya ngo niba hari n'abaganga babambuye amafaranga bababeshya ko babavura. Yego yego. Ngo abo bantu ngo ushobora ku wabinyuza mu zihe nzira, kuko benshi hanze aha hari abajya babibeshya. Ni ukuvuga ngo njyewe icyanzanye, urabona umuganga arajya hari ati ababuze urubyaro ndarubaha. Abantu bafite ubumuga ukabona baravuga ngo barabavura bagakira, nkuko bari urubaha, nkuko bariya ubibonye. Yego yego. Abangaba mureba ubonye ikibazo bari bafite, abangaba mureba niba bazasama. Yego munkurikirane. Abangaba ndabaha amezi 10 kuba bafite impinja, ikibazo keretse niba badafite abagabo. Impamvu mbahaye amezi 10 ndakuramo ku kwezi, kuko ngiye kukubaho umuti, ariko umubyeyi abyarira amezi 9. Ukwezi kumwe ndakubavuramo, ukundi ni ukuba bafitemo ubusagambe bwo kuba babyara. Yemwe mufite abagabo? Ufite umugabo? Nawe uramufite? Twashwanye kenshi cyane mupfa urubyaro. Asigaza kunsura. Asigaza kugusura? Asigaza kunsura muri iyi minsi. Niyo mpamvu nashatse. Yewe niba ari uko hari igihe wabona Imana ibikoze. Hari igihe wabona rwose ntabwo arancika ngo oya arayitanga. Aha muga hari byinshi wenda ushobora gusobanura. Yego. Ariko ndagira ngo mu gihe kigufi dufite byose ntabwo wabivuga. Yego. Wenda utanga nimero ya telefone. Yego. Niba hari undi ushaka kuzagira byinshi akubaza cyangwa kuza kwivuza. Yego. Azakubone. Inomero ya telefoni ngendanwa nkoresha mushobora kunkeneraho mukambona. Yewe saba ari mu Rwanda gusa, niyo waba uri muri Amerika cyangwa uri mu Bufaransa cyangwa uri Tanzania. Iyi ngiyi turi kubona kuri screen niyo nimero yawe. Niyo nomero iri ndi gukoresha, niyo nomero ndi gukoresha. Abanzi bo bari no kuza nkabavura, nta kindi kintu gisigaye. Gusa wanyemerera ngo numva hari ikibazo gihari. Nendaga kumubaza yari ari kuzamura akaboko uyu mugabo. Egera hano mugabo. Mwigize hino hano. Egera hano utubwire. Twagiye tubona ibintu byinshi. Njye no mu mujyi nabaye nabakurikiye, nari mfite amakuru wari umuganga uvuye Kigali, biriya bintu nanjye mvuze ngo baba nakora ibintu nk'abiri. Ntabwo wabikora kubera yuko ntabwo bakurasaze ngo baguhe imbaraga zizabikora, ntabwo ububasha ubifitiye. Twe tuvura kubera dufite imiti, tukavura kubera ko dufite ububasha twahawe n'abakurambere. Nuko twebwe tuvura, tuvurisha imbaraga z'abakurambere, tugakoresha imiti gakondo. Ntabwo tuvurisha amagambo gusa, ariya magambo dufite uwo dusaba. Akuvura abagore gusa n'abana. Oya, uje kumpinyura birajya gusa. Urashaka kumpinyura? Ukurikije ibyo ubonye ntabwo wemeye. Wowe nagukuramo amaraso, wowe nabivuze kandi. We nagukuramo amaraso mwibase hano bakabona amaraso yawe arimo hano, ukagenda nta maraso ufite mu mubiri uri igishushu. Muga aho so ntabajemo. Ntabwo ari iterabwoba. Oya ntabwo namwica, ariko kubera agasuzuguro no kumpinga no kuminyura akavuga ko ntari umuganga, bamfasha bakazana amazi hano nkabanza nkabibereka. Dore ahangaha nta mazi arimo, mwampa amazi mo hano sukiramo bikorere hano mubirebe. Mu nkweto nzifungure. Oya aho arava ndahazi, ndahakubyira nawe urahabona. None se niba bashyizemo amazi mwibase bayagaragaze nta kintu kirimo, amaraso ye yose aya mazi agiye guhinduka amaraso aya. Murebe kamera yegere hano. Aya mazi agiye guhinduka amaraso. Ndagira ngo nkubyire wa mugabo we wampinze adahindutse se wa nyuma nadahinduka banca umutwe. Dore aho mpagaze bikoreye imbere y'abantu. Wa mugabo we shyiramo ibiganza byawe, amaraso yose natuzuramo hano ndaba ntari umuganga. Ibi yego. Zunguza cyane, zunguza cyane, karaba. Komeza, komeza. Bino bintu ubinkureho. Niyo ari kugusohokamo. Niyo. Aya si amaraso ni umwanda. Oya. Umwanda se ugira amaraso? Umwanda ugira amaraso? Ahubwo bazana umuhoro. Bavuze ngo baguce ijosi. Oya oya oya. Muramenye. Ayo mazi yabaye umutuku cyangwa se umutuku ababire. Ni amaraso. Abari hano muri kubirebamo. Aya mazi yarameze kuriya yora mu kiganza cyawe turebe. Sara amazi ni kuri aya sara. Ariko ni umwanda. Amaraso ari mu wese urabona hatajemo amaraso y'umutuku. Ananuka wana. Ni amaraso. Ibyara. Mugabe no kuvura cyangwa no kuroga. Ngo bikuvuyemo wabanje ukibaza. Ntabwo usanze hano nigize ngukoraho. Binkureho rero. Bigukureho. Wampinze. Wowe ndanategetse niyo wakaraba ntiwacya bikumareho icyumweru abantu bose ubakabarore uzansangaho mvurira mbigukureho kubera yuko ngiye ngomba kubagaragaza n'abantu bose bahinyura n'imbaraga zanjye zose ngaho byikureho. Aya muga ariko ntabwo buri no gushyiramo iterabwoba. Iterabwoba kandi yarari kuvuga ngo ntabwo bishoboka amazi akaba abaye umutuku mubireba. Mwese mwampaye isabune basi. Isabune ugakomeza gukaraba amaraso. Ndagira ngo mbabyire ngo abantu bibye amafaranga y'abantu bababyira ngo bazabavura bakire. Nimba hari abari kunyumva kuri radio cyangwa wenda bananize n'amatwi banyumva ngewe nibaze mbagarurize ibyabo bazampemba ibyabo byaje. Ntago ndi kubaca amafaranga. Ibyo uvuga ni ukuri muga. Bo baze bandebe mbagarurize ibyabo. Umuganga wabyiye umuntu ngo azamuvura ntamuvure. Nibyo ngewe naje barabesikoro barabanyamitwe kugira ngo mbashyire ahagaragara. Umuntu wese uzi yuko yafashe amafaranga y'umuntu akayamubwira akagenda akamukuza kuri banke ngo azamuvura, si nibyo cyangwa wenda akaba yaranamwibye, si ukuvura gusa. Yego bya bindi bibwe yego turashikisha bikagaruka. Turashikisha dusaba abakuru yuko babitugarurira. Okay. Yego turi gusoza ubwo nimero ya telefoni hari biroroshye ibindi byo bazakomeza bakubaza. Uyu mwana wari watuzinduye kiriya gikoresho cyawe ariko iki gikoresho igituma nakimuhaye nabazaga. Yego twizere ko amezi 2 uduhaye hari icyo bizaba byatanze. Nyuma y'amezi 2 nzazana namwe hano n'abaturage bari hano nabo bazabe bahari bazanyomoze nyuma y'iminsi 60 kuri radio. Yego uvura abantu bari hano mu Rwanda cyangwa n'abari kure hari uburyo imbaraga zawe zigerayo. Nabivuzeho. Abantu bari muri Amerika dushobora kubafasha turi mu Rwanda kuko murabona imbaraga turi guhamagara ntago ari za hafi aha ngaha. Niyo waba uri muri Aziya cyangwa uri inyuma y'igihugu ubwo mbese nshatse kuvuga uri nko mu Burusiya uratelefona ikibazo kigakemuka nta kibazo ni nk'ako kanya. Koko ni nk'ako kanya ibyo ngiye mvuga aka kanya nihagira unterefona ambyira ikibazo mbikemure ahita abatelefona ababwira ati byabaye. Iki giti wakiriye urakimira kiva muri uriya mugore. Ese ubu hari ahandi uzongera kugikoresha nabwo ukongera ukakimira kuriya? Iyi ni inkoni isuzuma nahawe n'abakuru. Wabonye yuko nkiri hano suzuma uyu murwayi hari abashatse kubigira amanenego ariko wabonye yuko igi nabatumye umubyeyi we yazanye ibyavuyemo mwabibonye. Nabariya nabo bansabye kugira ngo mbahe ibimenyetso koko yuko ibyo mvuga ari byo. Wabambariza ahubwo ngo nabahaye inomero bazaza. Buriya nabo barabyumva ngo uribwa ni usasura. Yego ubwo rero n'abari inyuma y'igihugu mbamara impungenge inomero nazitanze. Gira amahoro. Yego tubwire utunyuriremo muri make ku buzima bw'uyu mwana. Yambwiye ko yitwa nde? Mico Myiza Souvenir. Souvenir yego. Mico Myiza Souvenir ni umwana wo mu muryango isano dufitanye n'umusaza wanjye. Yego. Yavutse nk'abandi bana aravuka aragenda aratambuka ageze nko mu myaka 5 atangira agendesha amano. Nyuma yabwo aza gucika imbaraga agendesha amavi. Nyuma yabwo ageraho nyine agendesha ikibuno kirananirwa aza guhinamirana uruti rw'umugongo imbavu ziregerana amaboko nayo aza gucika imbaraga kuko nta kintu na kimwe mu buzima bwe ashobora kwikorera nko kwikura ku buriri, kwihindukiza, kwiha amazi yo kunywa, kurya, byose ni ubufasha bw'abantu akenera. Uburwayi abumaranye imyaka 12. 11, 12. Muganga ibyo akoze urumva ufite icyizere ko hari icyo bizatanga? Biragoye guhita nizera aka kanya, ariko nishimiye ko yamugezeho cyangwa se n'ibyo yatweretse. Turategereje, aduha igihe gitoya cy'amezi 2. Tuzategereza ayo mezi 2 twihanganye nyine. Urumva mwategereje imyaka 10. Twategereje imyaka 11, amezi 2 ntabwo ariyo yatunanira. Tuzategereza turebe ko hari icyo byatanga, kandi bitanga tuzashima Imana. Ni ukuri nibigira icyo bitanga twese bizadushimisha. Twese bizadushimisha. Bizaba ari intsinzi ikomeye cyane. Yego. Azaba arokoye ubuzima bw'umunyarwanda. Yego. Reka twizere natwe ko hari icyo bizatanga. Impinduka zose zizabaho zawe uri kutubwira. Urakoze rero, ukomeze umwiteho, ariko ukurikije imibereho ya hano ubona ari nk'ibiki akenera cyane byamufasha gusunika iminsi? Akeneye igare ryo kugenderamo kuko ubuzima bwo kumuterura ni ikintu kigoranye. Akeneye ibyo kurya wenda kugira ngo twongere nutrition yiwe, ibyo kurya bihambaye. Akeneye ubuzima nyine nk'ubu ngubu akeneye kujya mu ishuri, ariko kuko ingendo zitoroshye cyangwa se ubuzima bwe butoroshye, ariko tubonye nk'ubufasha akavurwa nyine byimbitse, akagana abavuzi b'amagufa cyangwa se b'ingingo bakamurambura, ibyo byose byaba ari ubufasha bukomeye. Nyuma y'uko tubonye icyo bitanze kuva muganga amukozeho, hari igihe bizakemuka, nibidakemuka kandi inzira ziba zikiri nyinshi. Ariko reka twizere ko aricyo bizatanga. Yego. Tugushimiye ku mwanya waduhaye. Yego. Ndabashimiye mwese inshuti bakunzi ba Action TV. Mu nkundire dusoreza iki kiganiro, uyu muganga twari twazanye gusura uyu mwana ufite ubumuga. Imiti amuhaye reka turebe niba koko hari ikizatanga. Aduhaye amezi 2, hanyuma bizadushimisha cyane nitubona koko hari impinduka zabayeho. Kandi nawe nkuko yabivuze ngo hari igihe muzamubona amufasha akaboko bari gutemberana mu nzira. Ese bizashoboka? Amezi 2 n'ejo bundi. Reka dutegereze tuzarebe. Aba babyeyi baraza kumpa nimero zabo, nabwo bizaba ari ikindi gitangaza nitubona koko barasamye batwite nk'abandi babyeyi, barabyaye barahetse, bizaba ari ibyishimo byinshi. Ndabashimiye ukuntu mukunda Action TV. Muganga ndagushimiye. Yego. Kandi rwose tutaratandukana hari icyo nakongeraho. Ndasaba bari abantu nasuzumye yuko bagerageza bakaza nkabaha imiti, kandi n'abandi bumva bazi babuze urubyaro bazaze, yewe bazampa amafaranga ari uko banatwaye ninda. Urumva yuko ni promotion nashizeho yawo. Yego. Ibindi bazaguhamagara kuri telefone, abandi bakubaze niba ibibazo bafite hari icyo wabikoraho. Yego, murakoze. Iyi ni Action TV, ndi Muhirwa Muringa. Imana y'u Rwanda ihorana namwe.